ese kubera ko ari kumwe n'umukozi nawe agakura ahubwo yaramugize lesbian ubwe umukozi akamwangiza right kuva mu bwana, umwana akabura aho ahera bibwira se cyangwa nyina kubera ko nta mwanya umufitiye. Bishoboka yuko akamugiriye umwanya akaba yakwibiraho akakubwira gatoya bigatuma ukurikirana ukamufatirana bikiri kare. So bishoboka kuba yaramubereye umwarimu utabizi ko ari wamwisha utyo, bishoboka ko wamuburiye umwanya umukozi akari umubera umwarimu, cyangwa yewe n'umukozi ashobora kutayimwigisha ariko kugira ngo atuze. Ababyeyi nabo ubwo mujya mubikora kugira ngo umwana atuze ukamujugunyira telefone ukajya mu byaro ukamuha telefone. Hari aho umwana arenga ya mikino yakinaga akajya mu bindi, akagera cyo gusa akabona umuntu yambaye ubusa agakurikira ibyo, yajya kubona akabona ibindi bikamuviramo kwangirika, akagenda buhora bikurikira agasanga ni ibintu bishoboka. Yes, hari ababyeyi bonzi rwose bareresha abana babo telefone, uramwangiza ntabwo umugirira neza. Hari abo tureresha za televiziyo, abazungu ujye mbona nk'aho bakoze ibintu bitwangiriza abana, natwe ubwacu abakuru ariko bikatwangiza. Njya numva ngo hari umugore uzi neza ngo iyi saha hari ka filime runaka cyangwa umugabo, bakaba batanyeganyega cyangwa batakora ikindi kubera ko agafilime ko bazi. N'umukira akaba atamuhamagara ngo mwite bagiye kumuha ibibatunga. Reka kubera kazi ka gafilime ya saha yako karageze, bakicara gutya kuri televiziyo bagakurikira ka gafilime. Wa mwanya uyicaye imbere wa wundi wayikinnye warimo arakorera amafaranga, ugasanga umugore araje kunyetsa umugabo ngo ngewe ngo ngomba kubyara umuhungu, ngomba gukora ibishoboka ngo ugende ngo umenye ubwenge bw'ukuntu twabyara umuhungu, wese simwe yamubyara. Umugabo nawe akaba yakwataka umugore akamubwira ati ndashaka umuhungu my friend. Wumvise uwo nguwo se yarambwira ati nutabyara umuhungu this time urataha. Icyavuyemo ko Imana itabara umugore abyara umuhungu. Reka da decision yagombaga kumusezerera, niyo yari gahunda. Yamwihanganiye wa mbere, yamwihanganiye wa kabiri, yamwihanganiye amubwira ati this time wibeshye ukabyara umukobwa utagenda naye ku nyumba, ariko noneho yabyara umukobwa. Nyirarunaka ngo ubwo yabyaye nawe yabyaye umukobwa, umuryango uracitse. Umuryango uracitse, uracitse umuryango. Ubwo yabyaye umukobwa yenda ugira n'ibyago usanga umugabo wagushatse ni umwe cyangwa umuhungu umwe mu bakobwa yenda bangahe bari bamuteze amaso bumva ari uzagura umuryango. Hari ababyeyi busanga bari bize abana ari ababakozi cyangwa se abana ari aba social media. Hari ababyeyi busanga bo baragize uwo mwanya mu by'ukuri ubigisha abana babo, akicara akamuhereza ishuri ry'uburere, akamushyira mu ishuri ry'uburere uko akwiye kwitwara, uko akwiye kumera. Ariko nanone hari abo tubona ko imirimo ya none natwe kubera iterambere turimo turwana naryo, duhangana naryo, kugira turebe ko hari aho twagera, hakaba ubwo usanga mu by'ukuri imirimo yaradutwaye kurenza uko twabona umwanya w'abana. Rero hari ubwo bikomoka nanone ku mubyeyi ubwo uko yitwaye arera wa mwana amuzamura. Niba ari umubyeyi winywera itabi akwinywera inzoga, wa mwana akamukurira imbere, azakura abona ko bishoboka ko buri muntu akora icyo ashatse. None iterambere ryaraje, umuntu nyine hari uburenganzira bw'abana, hari ubw'abagore, hari ubw'abagabo, hari uburenganzira. Umwana akicara kumva nawe ni uburenganzira bwe bwo gukora icyo ashatse, ariko ugasanga kenshi biturutse yuko atigeze ahabwa izo mpanuro akiri umwana, biturutse yuko atigeze agira umuntu, umubyeyi papa we cyangwa mama we ngo amwigishe za kirazira, amwigisha umuco nyarwanda, amwigisha umuco w'iwabo. Ahanini ugasanga nanone uretse n'ibyo byo kuba umubyeyi yenda yaramufatiye uwo mwanya, ariko ushobora kumwigisha nawe ubikora, wabikora rero ubwo urumva ko umwana we azarenzaho, azarusha. Unywa itabi utaha wasinze, utaha saa saba, cyangwa namubwira mugasohokana. Hari n'abagabo bonzi bagiye bigisha abana babo inzoga, ayimwigisha azi ko azagira control, inkuta azabimbwa, ayimwigisha azi ko azagira. Reka
reka tubasuhuze mwese abadukurikiye muri uyu mwanya. Imana ibahe umugisha, nimuhumure. Gira umugisha wo kubana namwe mu kiganiro cy'aya masaha. Kigali turi ku masaha y'umugoroba, ubwo mugire umugoroba mwiza mwese ari ku masaha y'umugoroba. Hanyuma ari mu masaha y'igitondo cyiza, mugire igicamunsi cyiza bari ku masaha y'amanywa. Turanezerewe, dufite ibitwenge, turishimye kubera ko imitima yacu irahumuritse, nta kibazo dufite. Ndi kumwe n'umugore mwiza w'ikizungereza Imana yatoranyije kugira ngo azaganize bagenzi be. Abagore beza, abagore ni beza. Kera hari akajambo rigeze vuga ngo abagore ngo dufite imbaraga. Tuzifite se nyine. Hangara ukuntu umutwe w'umugoni, izo mbaraga ubundi muzikura. Tuzikura ku Mana kandi tukazazikura kuri mwebwe. Ngabo mwiza n'imbaraga yawe. Kandi n'umubi n'imbaraga yawe, kuko bituma ushaka imbaraga zikubakira, kuko uwo mugabo yakubereye mubi. Ngo witumye umugabo ntiwamubura. Umugore witumye umugabo we yamushatse kumushyira muri mudu rwose ngo nako kanya. Uzi ko umugore ashobora kukurakaza ukabyimba ukamera nk'ikidufu, mu kanya akagucogoza ashaka ugaseka nk'uruhinja, kandi mwe mukagomeza wishaze ukajya wisetsa. Numva se ko wigaruye ukemera imbaraga zacu. Reka dushimire abantu bose bakoze subscribe. Imana ibahe umugisha, mwarakoze cyane. Tubaganiza ku biganiro byinshi by'umuryango, nibyo tubagezaho. Rimwe na rimwe tuba dufite abatumirwa, nyine ni kwa kuntu ubona tubazana kugira ngo tuganire kuri kamera, hanyuma iki kiganiro kizabagira umumaro. Uyu munsi turibanda cyane ku bijyanye n'uburere. Hanyuma rero ku burere turibuze kuba tubigarukaho cyane, turi kumwe na Mama Ganza. Akunda gutanga ibiganiro byinshi by'umuryango. Afite channel atangaho ibiganiro by'umuryango, ushobora kuzamusura. Ariko noneho uyu munsi tugira umugisha wo kumwakira kuri Humura kugira ngo tuze kuganira. Wowe rero inkunga ikomeye nuko wasangiza benshi iki kiganiro. Niba ubonye iki kiganiro ukagikunda, ndagusaba kugira ngo ugisangize abandi, kizabagirire umumaro. Hanyuma niyo nkunga ikomeye tugusaba. Ukore like niba ukuze iki kiganiro, hanyuma kandi ukore subscribe wiyandikisha mu nyuguti z'umukara, bambe z'umutuku hasi, cyangwa se ukore s'abonner akoresha ururimi rw'igifaransa. Hanyuma rero ngira umugisha wo kwakira umubyeyi nge Ndikuzo Emmy. Ni umugisha nanjye kuba ndi kumwe nawe. Kenshi iyo uri kumwe na mwarimu hari ubwo birangira uhakuye ubumenyi, nanjye nzagukuraho ubumenyi bwinshi. Karibu. Kabisa. Njya mbibona. Hari ukuntu nza nerekwa. Nzagira gutya nkerekwa, nkabona bizakora. Hanyuma uyu munsi uri umumama, turibuze kukwakira wivuga amazina. Ni ngombwa ntacyo bitwaye, uvuge n'ibyo ukora kugira ngo abadukurikiye bakumenye. Hanyuma tuze kugaruka tuganira. Urakoze, karibu. Yesu ashimwe. Amina. Imana ibahe umugisha cyane, Emmy ndetse n'abandi bose abafatanyabikorwa bacu. Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu. Amina. Nejejwe no kongera kuboneka imbere yanyu. Iyi channel ni channel nkunda cyane, ni channel yahawe izina ryiza. Njyewe nigeze kwivuga ngo nkuko abanyarwanda bivuga ngo so nta kwanga kwita nabi. Rero na channel nayo burya ni sawa cyane. Hari niyo nabonye ngo yitwa ngo Karabaye, ibaze nk'ibyo. Hakaba niyo nabonye yitwa Inkuba. Urumva. Rero cyane nazo zifite Inkuba, zifite Karabaye, zifite Rutwitsi, zifite rero ihumure, nkakunda Humura, nkakunda impumuro, nkakunda Team TV, nkakunda iyobokamana. Hari channel zo wumva nyine ukumva ko ukumva nyine ziryo zina ni sawa. Yes, mumbabarira abandi sinzatuyizanya, ariko channel zifite amazina meza n'ukuri, zisa n'abana ko umubyeyi amwita neza. Amen. Ihumure igeze wumva uhumuritse, wumva koko Humura nayo urahagera ukumva urahumuritse. Impumuro uhita wumva impumuro y'ibyiza. Urumva ntabwo ikibi ntabwo gihumura, gifite ikindi kintu ntari buvuge hano. Yego. So ayo mazina arankorera cyane nayo. Rero nshimishijwe no kongera kuboneka kuri Humura. Amen. Humura TV. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Muranzi muramenyereye. Ni Mama Ganza, aba yavuze yose ariko yarenza ngo nivuge, nta mugore wivuga Emmy. Harya hivuga umugabo. Hivuga umugabo. Yitwa Mama Ganza, andi mazina murayazi. Imana iduhana umugisha. Amen. Tugira umugisha wo kubana muri iki kiganiro cy'uyu munsi. N'ubundi turi buze kugaruka ku burere. Hari ikintu uvuze ngo ku mazina ngo bita abana. Hanyuma nituza kugaruka ku burere, ndibuze kuvuga ngo kera hari ukuntu bitaga amazina bisa n'ibyahindutse uyu munsi. Hari kibiziho?
unatubwira umumaro wo kuba hari izina runaka. Kera bitaga amazina nabo nk'ababyeyi ntabwo twabagaya, turabashimira, byaturukaga ku mpamvu zabo bwite bafite. Kera wabonaga nk'aho amazina nduva mu kinyarwanda babyita amagenurano, numvaga nk'aho ari amagenurano. Nzabaruta, nzamureruko, nzamwita kuze, bapfa kurera, mbarimo mbazi. Ariko hakabaho n'abo tuzi nanone baga bafite amazina meza: Uwimbabazi, Umutoni wa se, Umuganwa, Umunyana, Uwera. Ayo mazina y'ikinyarwanda buri mubyeyi icyo nabonye cyo yita bikurikije n'amarangamutima ye. Njya nibuka ko papa yambwiye ko gihe yanyise Umuganwa kubera umwana w'umukobwa wo mu rundi kazi biganye witwa Umuganwa, akunda uburyo ari umuhanga kandi afite uburere. Aravuga ati umwana wanjye nzamwitirira uyu mwana w'umukobwa kuko ni umuhanga, afite uburere, arasobanutse. Urumva ko yifuje neza. Niba yenda hari uburere mu mbonaho, ubwo byavuye kuri iryo zina. Niba hari ubuhanga mu mbonaho, byavuye kuri iryo zina. Mu by'ukuri n'ubwo ababyeyi banjye batakiriho, ariko mbashimira ko banyise amazina meza, akaba ari yangize uwondi we uyu munsi. Ni ukuri nganwa na benshi, kandi nzi neza ko abangana batajya bahava uko baje, hari icyo mbungura nanjye kandi akagira icyo banyungura, kuko Imana yampaye ubwo buhanga bw'ubwenge bwo gutega amatwi nkumva. Rero nk'uko tubivuze, ababyeyi ba kera bafite ukuntu bitaga bavanye ku marangamutima yabo, cyangwa se ku ibyo byo nyine byo twavuze byo kugenura kubera ibimuzengurutse, environment yabaga arimo akituku. Ariko kuri ubu ngubu ubona ababyeyi atari ko bita, ubona ababyeyi bita nanone bakurikije ahubwo ibihangange byabanyuze imbere. Ibihangange, abaperezida babaciye imbere, abayobozi babaciye imbere, abakozi b'Imana babaciye imbere. Ugasanga rero ubu nibyo njya mbona agiye bigezweho. Nsanga buri mwana wese ubu ngubu umubare munini bavuze ngo hatondu umurongo w'abana bitwa bitiranwa na nyakubahwa wacu Perezida wa Repubulika Kagame, ni benshi benshi bitwa iryo zina. Bahavuze ngo hagira umurongo w'abitwa Fred. Mbese usigaye nanasanga hari n'abitwa ya mazina yombi. Nk'ubu nanjye mfite musaza wanjye yitwa Rwigema Fred, hakaba n'undi usanga yitwa rwose Kagame Paul, gutyo. Rero ni ukuvuga ngo nsigaye mbona ko kuri ubu ababyeyi barisobanukiwe cyane, basanga badakwiye gusa n'abavuma abana babo, basanga badakwiye kubashyira mu burushyi bwa mbere ngo mbabamo mbazi, nzabakirana, mbara ubukeye. Amazina ya kera rwose yari amagenurano, kandi ayo mazina ni ukuri yararangizaga akagenda kuri uwo mwana, akagira ko icyo amuvugaho bikamukurikirana, akazababamo abazi, agakura ari mbabamo mbazi, agahora bafitiye amakenga, agahora nawe yizeye, agahora nzamurera uko avutse, umwana akazaba uko abaye, ukabona nyine ni ikintu kiri aho ngaho cy'ikigoryi kidasobanutse. Se ni umuntu se wabuze ubwenge, ni umuntu ngo so nta kwanga, akwita nabi. Bivuze ngo nta kwanga kwereke ko kwanze, ahubwo rya zina ku isi niryo rituma ubona ko yakwanze cyangwa yagukunze. Njye niko nabifashe, ubwo abakuru bandusha ubumenyi. Tukiri aho n'ubundi turi ku burere, nicyo kiganiro tubuze kugirana kitarambiranye. Ese Mama Ganza, hagati y'umubyeyi w'umumama n'umupapa, ninde ukwiye kwita amazina? Barasharinga, umwazana amazina agakonve kundi bikarangira afashe ya mazina, ubundi amazina ava kuri inde? Ubundi mu by'ukuri kera uko numvise uko byagendaga, izina ry'ikinyarwanda ryitwaga na papa w'umwana. Izina mbese ryatangwaga n'umubyeyi papa, umupapa. Ariko uko iterambere ryagiye riza, bisa naho abantu babyumvikanaho. Waza n'iryo bapfa kurera atari ko disi we, usi umwana wacu nicyo cyatuma umwita bapfa kurera koko. Mugasa n'ababivuganaho mukabijyaho inama, atoke noneho reka tumwite Gisa. Yego, ndumva Gisa uriya muyobozi twaramukundaga cyane ubwo twamubuze, kandi izina rye ntiryazimye, ibikorwa bye n'ubu biracyamuranga ko ariho. Ye kabisa katumwite Gisa.
muri make njye nsanga ko kwita izina ubu ni ibintu byumvikanwaho kubera ko ababyeyi barisobanukiwe kandi basobanukiwe ko amazina bita abana babo akenshi abakurikirana. Ugasanga umwana bamwise Bruce Lee, ukaba umwana agahora ari indwanyi, umwana bamwise Jack Chan akahora ari Jack Chan, yaba aryamye ugasanga ni Jack Chan, yaba ari muri bagenzi be. So mbona nkaho kuri ubu ngubu turabyumvikana, ariko umubyeyi w'umugabo akenshi usanga izina ry'ikinyarwanda akubwira ati njyewe nkurikije uyu mugabo ukuntu yambereye intwari, nkurikije ukuntu perezida wa repubulika aduha umurongo fatizo, atubereye umubyeyi, adufitiye umumaro, ari icyitegererezo mu mahanga yose, rwose nyemerera twita umwana wacu Kagame Paul. Bikarangira umwise gutya cyane. So muri make ibintu bisigaye ari ubwumvikane kandi ni byiza cyane. Nawe ubundi ubwo urumva kera niba waritaga umwana wapfa kurera umugore atabyemeye, ariko kubera ko ari itegeko ariko biri, uretse na wa mwana uzakurana kagahinda, naho umugore nazakurana kagahinda kubera ko wo mwisi izina ryabona ko ari ribi, ariko rero nta bubasha afite burihindura. Urumva rero muri make utanze ibibazo ku bantu babiri, nta nubwo ari umuntu umwe gusa. Wa mwana rizamukurikira, ariko nawe umubyeyi w'umugore azahora nawe cya kiniga gifite muri we, yanyitiye umwana bapfa kurera, yanyitiye umwana nzamwita akuze. Ese nuko yari amusuzuguye icyo ari cy'uyu munsi? Ese nuko yabonaga ntacyo azaba cyo? Mbe urumva ko ubyaye amahari mu bantu babiri. Naho wa mwana azakurira ashobora kuzakiganiraho na mama we, ugasanga muri make wabyaye wateje ibibazo. Rero nibaza ko ababyeyi kuri ubu ngubu bitandukanye n'ibya kera, dusigaye tubyumvikanaho. Ese kubagira abo ivugeho ubwawe, wowe ubigenza ute? Ngewe nijye washaka kuba wowe ubigenza ute? Ariko icyo nzi neza ni uko wisobanukiwe, ugaha umugore wawe agaciro, ukumva yuko ibitekerezo bye bishobora kubakana n'ibyawe byahura cyane. Kurumva biranaryoshye. Mama Ganza, tukiri aha tuvuga kuri ya mazina, bisa naho icyo gihe nubwo umugabo watanze izina wasangaga n'ubundi umwana wabaye ikigoryi ari uwa nyina, umwana wabaye mwiza ari uwase. Kubera none umunsi nuko uyu munsi rega nababwiye ngo ababyeyi barisobanukiwe, niba banahari simbazi bakivuga ngo iki ni ikigoryi nka nyina, niba bagihari rwose sore uyu ni uwa nyina, ntabwo ibyo bikibaho. Koke burya umuntu avuga akurikije ibyo azi, ibyo abona buri munsi. Ababyeyi bonzi bo mbana nabo buri munsi ni ababyeyi bisobanukiwe, no hirya no hino mu byaro byacu mu Rwanda ubona ababyeyi barisobanukiwe. Ubu mu byaro nibyo nahoze mvuga, usanga abana benshi ari ba Rwigema Fred, ba Kagame Paul, ba Gisa Rwigema, bakabarebe, usanga abana bose bagize ayo mazina ubu ngubu, amazina yakomeye ay'ibihanganye, yakoze rwose ibihanganye bifite imirimo ibiranga. Rero ni ukuvuga ngo ubu ngubu ntabwo ibyo bintu bikibaho, kuko baje no gusobanukirwa ko umwana kuba ikigoryi ntabwo ari uko nyina atamureze. Impamvu rero babivugaga kenshi, burya umwana mu by'ukuri ni uw'umugore. Impamvu ari uw'umugore ni iki? Wa mugore nababwiye ubushize nayo babwiye, niba ubana na wa mwana amezi 9 mu nda, akabana n'amezi 9, umwana akarya ibyo uriye, akanywa ibyo unyweye, akumva ibyo wumvise, akababarana nawe cyangwa akishimana nawe, akavukana agahinda cyangwa umunezero kubera ko mwabigiranye, ibyo bihe mwarabisangiye. Wa mwana burya akenshi ni uwa mama we, uzarebe akenshi abana barwanira ishyaka ba mama babo. Ntabwo ari uko babigiza nkana, nuko ari umwe muri we, kandi ntabwo abyishakamo ngo mama ngo yaranwise ngo amezi no biri automatic, bimurimo biri muri we mu maraso ye. So no kuvuga rero impamvu babivugaga batyo nuko umugore w'icyo gihe nawe nkadahawe agaciro. Umugore w'icyo gihe nta gaciro yari afite, yarakandamizwaga, ibibi byose niwe byarangwagaho, kandi mu by'ukuri ubundi ugasanga mu nzira imwe cyangwa irindi nawe utunze urugo, niwe uhinga, niwe uhingisha, niwe wita ku rugo, ibidukikije byose byo mu rugo, ariko ugasanga still kubera ko nta gaciro. Niwo muco wari uhari, je niko bitekereza. Ntaho muco wari uhari wo gutesha abagore agaciro. Ariko uyu munsi my friend, beshya ugira utyo umutungo urutoki, ntabwo ari byo, ntabwo byakugwa neza. Habayeho kumenya ko umugore nari umuntu nk'abandi,
afite agaciro nk'ako umugabo afite. Yego buri umwe afite agaciro ke, ariko habayeho gusobanukirwa. Niko navuga yuko ubundi cyari gihari nuko umuntu atari yisobanukiwe ngo ananasobanukirwe mugenzi we ari we. Habayeho inyigisho, habaho ubukangurambaga, habaho ubuyobozi bwiza, bituma rero u Rwanda rwacu uyu munsi udashobora gusanga hari umusinzi, yenda barahari, ariko sinzi ko hari umuntu ukita umwana we bapfa kurera, zamwita kuze, cyangwa se yigize nabi abaye wa nyina, cyangwa ngo iki cyana ngo ni icya nyina. Mubyeyi mugabo, niba ibyo bintu kibifite, ubwo sinzi isi y'urimo, yenda ushobora kuba utakiba mu Rwanda, uri nko mu kindi gihugu gifite ayandi matwara, ariko mu Rwanda rwacu numva ibyo bitagera. Ibintu byo kurera ni iki? Rimwe na rimwe ubona hari abagenda bagira amakimbirane hagati y'umugabo n'umugore, kandi ibintu byatubutse ku bana, either babuze urubyaro cyangwa se babyaye igitsina kimwe, ku buryo ushobora gusanga bagirana beef biturutse kuri izo elema ebyiri. Ibyo bintu byo noneho rero birahari kandi bireze, birahari. Ibyo twavugaga ntibihari, ntibikunze kuboneka, ariko n'ibyo tugezeho byo bigezweho. Ibyo ntabwo bikiriho byo kubona umuntu rwose yita umwana uko ashatse, amazina y'amagenura, cyangwa se arananiranye n'uwa nyina, cyangwa se ngo arananiranye ngo ni ikigoryi nka nyina. Birahari, yenda birahari, ntitwahakana ngo ntibihari burundu, ariko ntabwo byeze. Abantu barasobanutse, barisobanukiwe, basobanukirwa n'agaciro ka mugenzi wabo, ariko noneho ibyo byo bireze, ibyo byo birahari. Nta nubwo nzi ikintu cyabiteye muri iyi minsi, ariko ikintu gihari ni uko abantu benshi aragenda, umusore n'inkumi bagahinduka, bakaba umwe, akaba umugabo n'umugore, bagera mu rugo ugasanga pe urubyaro rurabuze, urubyaro rurabuze, rubuze hagati yabo bombi, yenda ntibarajya no kwivuza, ariko kuko ni ibintu byahozeho kuva kera. Impamvu byahozeho kuva kera ndi buvuge kera uko nabyumvise, umugore yabaga ari uw'umuryango. Umugore rero yaba we nta kibazo afite, n'abaramube bakamubyaraho. Bakamubyaraho, ntibize kuzanamenyekana ko umugabo ari utabyara, ashwe. Ugasanga nta ubizi, nta n'uzi uwamubyayeho, nta muzi ko umugore yari uw'umuryango. Ariko kuri ubu ngubu umugore nyine ni umugore wawe ni umugore wawe wenyine, njye ndi umugore wa Papa Ganza wenyine. Ubu rero niyo mpamvu bisigaye bisobanuka, niba ntabyara bigasobanuka ngo simbyara, niba umugabo kandi nawe ari ufite ikibazo nawe bigasobanuka ni umugabo ufite ikibazo. Naho mbere kubera kuba umugore w'umuryango habagaho rwose iyo kava, ntabwo byamenyekanaga ngo uriya mugabo niba ari ufite ikibazo, ntibyamenyekanaga. Icyo gihe rero niba ari umugore wabaga afite ikibazo byahitaga bigaragara nyine, ariko kuri ubu kubera ko ari jye nawe ntabwo bipfa kumenyekana ngo ninde ufite ikibazo, keretse uwo nicaje nkabibwira. Ariko mbere umugore niwe wajya gubura urubyaro, umugabo muri make ntiyajyaga aba ingumba kubera ko yabyarirwaga n'abarumuna be n'abakuru be. Ariko kuri ubu bisigaye bisesuye, bigahita bigaragara niba ari umugore wabuze urubyaro, niba ari umugabo, bigahita bimenyekana. Kuko iyo mumaze kurubura ntimwicara, muriruka mukajya kwa muganga, hakaba ubwo wasanze ati umugore wowe umeze neza nta kibazo, umugabo yenda niwe ufite utubazo. Ariko mbere yuko mujya kwa muganga rero haba hari amakimbirane akomeye cyane, kubera ya mvugo, kubera ka kamenyero, wa mugabo rwose agatangira kwishyiramo ngo ni wowe utabyara. Noneho reka tureke umugabo n'umugore bashobora kuba ari abantu basobanutse, bisobanukiwe, niba ari abakristo bakaba bafite iryo sezerano muri bo ryo kuzabyara, bakicaraho bagahana amahoro. Ariko imiryango igahaguruka, cyane cyane umugore niwe uba atake, niwe uhahurira n'akaga. Iwabo w'umugore bakakugirira impuhwe, uyu mwana wacu utabyara, uyu mwana wacu utabyara, urumva ko bafite impuhwe, bakanagusengera. Abajya mu bapfumu nabo bakajya kugufumaguriza. Ariko noneho rero iwabo w'umugabo, munyumve neza, iwacu nta byabaye, iwabo w'umugabo nta byabaye, nta n'uw'iwabo w'umugabo wanjye washatse ngo ntabyare. Ariko ni ibintu byo muzi twese tuziranyeho bibaho. Iwabo w'umugabo icyo gihe bakataka umugore, bakicaza umugabo ku ruhande, ariko se wowe nyirarunaka wazanye utabyara ingumba watwaragahe? Kandi ubwo niba ari abasuzuma si abaganga,
ntibagiye no kwa muganga ngo bisobanuke ni wa mugore niwe ufite ikibazo bite bya wowe urumva bimeze bite wa mugabo yisobanukiwe ati reka reka uriya ni umugore wanjye genda mukunda twabyara tutabyara genda uri ikiroge barakuroze uraroze wowe umuntu utabyara umutunzemo iki se bakabatangiye umutunzemo iki ni umuvure tuzamunyukanyikiramo ibitoki ni iki kikaba ikibazo ejo noneho mukaba nka nyuma y'imyaka 7 cyangwa 8 mukagirirwa n'ubuntu mukaba mwabyara za ntonganya z'imiryango zirimutse cyane cyane waba umugabo mubyemere tubivuge gutyo niba bidahari muzampanure muzampane niba bihari dufatanye kugira ngo dukemure icyo kibazo umugore bakunda gutuza bakunda ahubwo bakugirira impungenge wa mwana wabo umukobwa kuko ari ibintu biri mu maraso mu mutwe kuva kera ngo umukobwa niwe uba ngumba umugore niwe uba ingumba nta mugabo uba ingumba excuse me noneho umugore wabo umugore agakomeza bahangayitse yabyara imfura nyuma y'imyaka 7 cyangwa 8 akabyara umukobwa nacyo kikaba ikibazo wabo umukobwa bagaserebura ko umwana wabo yabyaye bakamuhemba bagatonda umurongo barangiza wabo umuhungu ugasanga hari abo banezerwa barahari ndetse banafatanya muri cya gihe cyo babuze umwana muri yamya barahari ntabwo ari uko badahari ntabwo tubaciraho iteka ngo bose niko bameze ariko noneho yabyara umukobwa nyirarunaka ngo ubwo yabyaye nawe yabyaye umukobwa umuryango uracitse uracitse umuryango ubwo yabyaye umukobwa ugira n'ibyago usanga umugabo wagushatse ni umwe cyangwa umuhungu umwe mu bakobwa yenda bangahe bari bamuteze amaso bumva ari uzagura umuryango birangiye abanje amaze imyaka 7 baricaye baranibaza ko ashobora no kugira cyate se nk'ubu agonzwe n'imodoka agapfa ese akoze accident agapfa ese bigenze bike ninde uzamucungura ko twari twite none azanye iriya ngumba ntabwo bamuvuje umuhungu wabo ngo bamenye ko ariwe muzima umukobwa w'abandi ariwe ngumba ariko ko bw'abandi baramwatatseho n'ingumba arabyaye umuryango uracitse yabyaye umukobwa noneho rero hakabaho yenda bagakomeza bitotomba bagira batyagira amahirwe babona twisenda nyuma y'indi myaka ingahe bateye atereka yenda ubwo yatwise tubonye 10 yakubita agakubitaho undi mukobwa ishyano riraguye ari umwana si n'umwana by the way ni umukozi w'Imana twagiye dukorana umurimo aza kutubwira ngo ise yamwise Mungu yiko ngo ajya kumwita ngo Mungu yiko ngira ngo arashobora no ko yararihawe na mama we tu kuko nyina ngo yarabyabyara umukobwa niba ari imbyaro ya 6 cyangwa ya 7 umugabo aramubwira ati niwibeshye ukabyara umukobwa uratahana nawe wanyu niyo gahunda biriho ntabwo umugore ariwe witera inda mwuka byara umugabo ni ndetse umugabo ni nawe ufite ububasha bwo kubyara ibitsina tubyara kenshi umugabo ifitemo uruhare runini cyane 90 ngira ngo nakangaye kwijana na 6 imagine twe dufite 4% twayenza tukabizira ariko usanga udeni utarakomeza no kuvangiye usanga izi mpamvu zose biterwa n'iki ko ari yo zindi n'ubutamenya ase gutamenya byahereye cyane n'ubu ngubu n'ubutamenya icyambere ni ukutamenya Imana ubutamenya buturuka muri byinshi hera kutamenya Imana iyo uzi Imana umenya ko ari itanga urubyaro iyo uzi Imana umenya yuko itangira urubyaro mu gihe cyayo ntabwo urutanga mu gihe cyawe urukeneye iyo uzi Imana umenya ko nayo rwa rubyaro ari urugena ikavuga ngo emi muhaye ububasha buzabyara abakobwa gusa cyangwa muhaye ububasha buzabyara abahungu gusa cyangwa muhaye buzabyara abakobwa n'abahungu Imana ikaba yanatanga hari n'abaganga buhereza ubwenge bakaba bagufasha kugira ngo itwararike iki mugabo ndetse nawe mugore mukaba mwabyara undi mwana utandukanije nawe undi wa mbere akaba yagufasha kuba wabyara umukobwa ariko byose ni igeno ry'Imana Imana itabigeni ntacyo mwageraho wakwifuza umukobwa ukabyara umuhungu wakwifuza umuhungu ukabyara umukobwa
wakwifuza abana ntubyare, byose ni igeno ry'Imana. Ikintu kibuze mu bana b'Imana, ikintu kibuze mu bana Imana yaremye ni ubwenge, kandi ijambo rye rirabivuga ngo ubwoko bwanjye burarimbutse kubera iki? Kubera ko ubura ubwenge. Ese ababyeyi bo ntibashobora kugira amakimbirane bombi, umwe avuga ati ngenda ndashaka abahungu, undi ndashaka abakobwa? Birahari kandi nkubwira ubwabo n'abagabo n'abagore barahari ubwabo. Ugasaba umugore araje kunyetsa umugabo ngo jewe ngo ngomba kubyara umuhungu, ngomba gukora ibishoboka ngo ugende ngo umenye ubwenge bw'ukuntu twabyara umuhungu, wese simwe yamubyara. Umugabo nawe akaba yakwataka umugore akamubwira ati ndashaka umuhungu my friend. Wumvise uwo nguwo se yarambwira ati nutabyara umuhungu this time urataha. Icyavuyemo ko Imana itabara umugore abyara umuhungu. Reka da decision yagombaga kumusezerera, niyo yari gahunda. Yamwihanganiye wa mbere, yamwihanganiye wa kabiri, yamwihanganiye amubwira ati this time wibeshye ukabyara umukobwa utagenda naye ku nyumba. Tujye tuvugisha ukuri, uyu mugore wogiye gucura urubanza, uyu mugabo ntawamuta mu mwobo, si umusaza ahubwo. Uyu mugabo twavuze ni ukubura ubwenge. Icyo namukorera sinamuta mu rwobo, ahubwo namwicaza nkamuha ku bwenge. Akumva se Imana ishobora kumukurugutura akavaho ugutwi kwe kugafunguka kukumva. Njye nemera ko Imana ishobora byose. Imana irashoboye. Ibi byose byo tuba tuganira, byo tuba tuvuga, udafite Imana muri wowe nta bwenge ufite, nta bushobozi ufite, nta bubasha ufite. Naho wigize ngo ni ububasha bwawe bwabikoze n'imbaraga zawe zabikoze n'iki, ejo ubona bisenyutse bikayoyoka nk'umuyaga. Ufite Imana muri we ni ukora ibintu bigakoreka, uyiha agaciro, uyifata nk'Imana ishobora byose, bya bindi byose nabyo birashoboka kuko nyine ni ishobora byose. Rero abo barahari, ariko ubwo ni ubutamenya ababyeyi. Umugore uraje kunyeka umugabo ngo arashaka umuhungu cyangwa arashaka umukobwa, abigira ati Imana niba yarabageneye abakobwa mwakwemeye ko bose ari abana, ari umugisha. Ni umugisha, ni umwanda uturuka ku Uwiteka. Kuki se nese ubu bundi reka tuvugishe ukuri, abana bose ntajya havamo winjira mu maro kurenza n'abandi. Ukabyara abahungu 6, umukobwa uvuyemo umwe akagira umumaro kutaba abandi bose kurenza abahungu bose. Abahungu icyo bari bukore nkuko ababyeyi benshi babyifuza, bagura umuryango. Kuko twebwe burya tujya kwagura imiryango y'abandi, ntabwo twaguriye iwacu. Abandi benshi bo twabyaye hirya bitwa abagesera, bakitwa bati, ariko n'ubundi baraza n'abishwa b'uyu muryango. Nazo ni imbaraga zindi no muryango ubonye mu by'ukuri. Yes, uzarebe iyo mufite abana benshi cyangwa naho yaba ari bakeya, ariko iyo mwahuye nka famiye mugahurira kuri kote ya mama wanyu cyangwa ya papa wanyu, icyo mwiyemeje cyose mukigeraho mupfa kuba mwumvikana mwuzuzanya. Ikibuze rero ni ubwenge. Ubwenge tubufite twagasobanukiwe ko byose byo ducamo ni igeno ry'Imana. Twabyara tutabyara ni igeno ry'Imana. Twabyara abakobwa twabyara abahungu ni igeno ry'Imana. Imana itakugeneye naho wateka ibuye rigashya uretse ko ritajya rishya, ntacyashoboka. Mama Ganza, wenda turibuze kugana ku musozo w'iki kiganiro kitarambiranye ku burere. Abana noneho baravutse, n'abahungu n'abakobwa baravanze cyangwa ni igitsina kimwe, bageze aho ngaho mu rugo, murabarera. Hari utuntu tubiri, hari umwana wavuye hariya kuri side y'umugore cyangwa kuri side washatse, either washatse ufite umwana, umubyeyi umwe yashatse afite umwana. Hano niba ari kamere ishobora gutuma umubyeyi wasanze umwana ashobora kumwanga ntamufate nk'abana be, kaza kuvuga ngo ese mu bana bo hagati nta ngaruka bigira. Era haba nini cyane hagati yabo bombi cyane. Abana ubwabo hagati yabo bagira ikibazo. Bagira ikibazo kubera ko bo ntabwo ibyo bibazo byabo byanyu babizi. Bo nta nubwo mwigeze mubicaza mu bibabwire ngo uno mwana ngavuka ahandi. Kandi niyo mwabibabwira, abana bazima bumva ko ni abana. Baravukanye, barakuranye, barareranywe, yaryamye aho ndaryamye, yaryamye yari ibyo nda yariye, nta kibazo. Ariko cya gihe cy'umubyeyi yanze wa mwana waje muri urugo, either umugabo akanga umwana umugore yatahanye, cyangwa umugabo akanga umwana w'umugabo, byafekta cyane ba bana bandi, birabafekta. Iyo bakiri bato ntabwo baba bazi ibyo ari byo,
barareba gusa bikabababaza ariko ntibamenye ko bababaye n'icyakabateye n'aba babyeyi bakaba batazamenya n'abana babo icyabateye agahinda. Kumbi ibyakorwaga byagiye direct gusa ku bwonko bwabo mu mitima yabo, bikanga gusa bafite ako gahinda ariko badashobora no gusobanura bakagahinda ngo twagatewe n'ukuntu mufata Jolly cyangwa ukuntu mufata Amy, oya kakabiyo gusa bagahorana ako gahinda muri bo. Noneho niba ari abana bakuze rero usanga mu by'ukuri nabo bibafekta cyane, ugasanga hakaba ubwo niba bakwima ibyo kurya babana bakajya kubyiba bakabikuzanira, niba ari abana bazima batatoye ya mico ya mama wabo cyangwa papa wabo kwanga, bagahangayika bagora bahangayikishijwe n'icyo bakuzanira cyo kwambara bakwimye, bagahangayikishwa n'icyo kurya bakuzanira nyina yakwimye cyangwa se mbese ugahona muri wa mwanya wo guhangayika batekereza ibyo bakuzanira hari ubwenge bundi bwakakoze ibindi buburizwamo, kubera ko ubwenge bwe yabukweze arimo arabuhereza ibindi bitari bigombye kujya mu bwenge bwe. Urumva najya ku ishuri arunama yandika yibuka ukuntu mwene nyina cyangwa se yangwa, ese urambwira ngo uwo mwana azagira ubwenge? Ntabwo azagira. Bwa bwenge buzaba bwaratwawe na cya kibazo cyo mugenzi we yahuye nacyo, kuko we ntabwo afite uwo mutima nk'uwose afite cyangwa nyina afite. Iyo ufite rero it is simple, biroroha yikomereza ubuzima bw'umutima mubi nk'uwase cyangwa uwa nyina, ariko utawufite ni ukuri biramwafekta bikomeye, bizamwafekta mu mikurire ye, kumwafekta ubwo bizamugiraho ingaruka mu mikurire ye, bimugiraho ingaruka mu ishuri, ubwenge yakakuye aba atari bwahakuye, bimugiraho n'ingaruka aho azashakira mu mibereho ye kandi ya buri munsi. Yes, so muri make bimugiraho ingaruka mbi itari nziza. Kimwe nuko rero iyo washatse uzanye umwana cyangwa umugabo amufite ukamukunda ukamurera nka wa wundi ntumutandukanye, bigira ingaruka nziza ku mwana wawe, kuko nahaza ubuzima bwose urumva ameze neza araryohewe kumwe na mugenzi we. Naho yazahura kese nk'iyo wahuye nayo yazavuga ati mama yabyitwaye make. Nibyo nashaka kuvuga, azakurana nawe baryohewe basangiye ubuzima bwose, bakure atanabizi. Ababyeyi hari abafite iryo banga bakarihisha rikabiryabo, babana gusa bakagira ubwo bufatanye, ubwo bwumvikane, urwo rukundo rwimbitse, bagakurana bikazagira n'igihe naho babimenyeye nabyo bicara ako kantu kari ku mutima ngo niba ari wa mwana ufite nyina muri urwo rugo akavuga ati I have the best mother, mama ntawe usa nawe kuri iyi si y'Imana yose, ntawe nabonye nta n'uwo nzabona. Niba ari data ni intangarugero mu babyeyi bose mbonye kuri iyi si. Uzi ko nabayeho nzi ko Jolly tuvukana, uzi ko babimbwiye ejo bundi nkumirwa, mukamufata mutyo, kuko impamvu bivuga atyo yabonye abandi bafata nabi batitayeho, ukabona bivuze ngo rero hazakurira agashaka icyo kibazo kikamugeraho, azaba yarabonye umuti wacyo, azaba yaramenye uko yacyitwaramo. Babyeyi nkunda kubabwira ibyo dukora byose turi abarimu b'aba bana bacu, twe turabyina tuvamo. Aba bana nibo u Rwanda rw'ejo, nibo babyeyi b'ejo, nibo bayobozi b'ejo. Uramubibamo mbuto ki? Uramubibamo mwuka ki? Uramubibamo imbaraga zizatuma uba umuyobozi muzima utavangura, ntavangura amoko, ntavangura abantu, akita kuri bose uko bikwiriye, cyangwa urimo uramubibamo umwuka wo kwikunda, agakunda be gusa n'abaperezida bikamunanira kubera ko nyine wamubibyemo uwo mwuka umugenderamo. Ari amazina tubita mumenye ngo ni ntuze, ni ikintu kizamukurikira. Ari uburere tubaha mumenye ngo burya ni ikaramu tuba dusa na wa mwarimu uyu munsi umuri imbere turimo turabigisha. Mumenye rero ngo ibyo tubigisha uyu munsi nibyo bazapurika cyangwa bazashyira mu bikorwa ejo hazaza, tubyitwararike rero. Mama Ganza, wenda mbere ko tubasezerera uribaza ubushobozi ababyeyi bafite ntabwo bungana. Muri iki gihe hari ikintu ndi gusorezaho gisa naho cyamaze gufata indi ntera, aho abana benshi bishwe n'ibiyobyabwenge. Abana benshi tugenda tuganira, hari ubwo agenda kwereka ko hari Kigali, navuye hano njya kwiga muri Amerika, so itabumva ko hari ubushobozi, hanyuma ngezeho mpura ni Kigali.
navuye hano njya kwiga mu kigo runaka ntari buvuga amazina kuko zinaje kwamamaza ibigo hanyuma kubera ko rimwe na rimwe usanga ari ibigo biri VIP abana benshi bavuyemo bari kuza bamaze kwidroka bafite ubushobozi bwo gukora bya byo bwenge uburyo rimwe na rimwe n'ujya koza asanga abana benshi babakene okay dukoze ijanisha dusanga bo bikunda kubaho cyane n'abana bafite iwabo bafite ubushobozi bishoboye mama Ganza tuganira umunsi arishoboye birashoboka ko umwana ashobora no kujya kwiga muri Amerika ariko se mwabonye ko bisa naho uyu mwana turi guha uburenganzira bwose bijyanye n'ikoranabuhanga riri kubafekita kuko urumva umwana uyu munsi hari icyo twagarutseho twavuga ngo hari ubwo umwana yavukaga azi ko avukira mu mukondo mugenzi we ariko bamubwiye umunsi arabibona kuri YouTube ntukibimwigisha umwana w'umukobwa aragera muri cya gihe cyo kujya muri regle mu mihango yaramaze kubyiga kuri YouTube si ngombwa ko nyina bimwigisha cyangwa se shangaza bimwigisha avuga ngo murabona u Rwanda tujyamo kuko turi mu biganiro by'umuryango u Rwanda tujyamo rumeze rute rukuduhije ishuro tugendeye ku burere buri uyu munsi bw'abana turi gushaka kubaha education ubikora nk'umubyeyi ushaka kumuha education hari umumama tuganira tugira tumufite agahinda nohereje umwana wanjye mu Bufaransa agiye kwiga kandi kamwe nari mfite kagakobwa haciye iminsi atubwira ko aza kutwereka fiance turishima turitegura tubona azanye igikecuru cy'imyaka 65 uri umubyeyi uhuye n'icyo kintu azanye umukecuru w'imyaka 35 ari ujya kurongora umukobwa se ari ugiye kubana n'ako gakobwa mama Ganza ngiye umukecuru umusaza umukecuru mbese umubyayi nibyo Yesu Nazareti bafashwe n'umutima ngira ngo bamaze igihe muri ko no kuba batarapfuye n'ubuntu bw'Imana noneho ibaze unyereke isi turimo turajya yenda kandi ubwo icyo utamenye bishoboka ko n'ababyeyi batari bishoboye cyane bari kokoye batumwana wacu kwishobora kose wenda tuvuga ngo murishoboye namwe ariko ushobora kwikokora kugira umwana abone education iri ku standard ishobora kuvuga uti azahangana n'amasoko mpuzamahanga cyane nuko umwana wanjye ntazanifuze ngo iyo mba mwene runaka yenda nanjye baragiye mu Bufaransa dufite abantu bakize bafite amafaranga ariko bafite ibibazo by'abana kandi atari uko babareze nabi ahubwo ariko anabuhanga n'isi biri kubafekita ibyo bintu rero birahari cyane kandi bireze ariko ni ibintu byo dukwiye nibyo dukunda kuvuga ngo ejo hazaza hatunganywa uyu munsi wa none rubwo rero usanga ari bya bindi byo twahoze tuvuga kuva mbere hari ababyeyi busanga turi bize cyane tudafitiye abana umwanya hari ababyeyi usanga bafite uwo mwanya bakicara akigisha abana babo uburere indangagaciro za kirazira nyine akamufatira uwo mwanya hari ababyeyi usanga bari bize abana ari ab'abakozi cyangwa se abana ari aba social media hari ababyeyi usanga bo baragize uwo mwanya mu by'ukuri ubigisha abana babo akicara akamuhereza ishuri ry'uburere akamushyira mu ishuri ry'uburere uko akwiye kwitwara uko akwiye kumera ariko nanone hari abo tubona ko imirimo ya none natwe kubera iterambere turimo turwana naryo duhangana naryo twigera turebe ko hari aho twagera hakaba ubwo usanga mu by'ukuri imirimo yaradutwaye kurenza uko twabona umwanya w'abana rero hari ubwo bikomoka nanone ku mubyeyi ubwo uko yitwaye arera wa mwana amuzamura niba ari umubyeyi winywera itabi akwinywera inzoga wa mwana akamukurira imbere azakura abona ko bishoboka ko buri muntu akora icyo ashatse noneho iterambere ryaraje umuntu nyine hari uburenganzira bw'abana hari ubw'abagore hari ubw'abagabo hari uburenganzira umwana akicara akumva nawe ni uburenganzira bwe bwo gukora icyo ashatse ariko ugasanga akenshi biturutse yuko atigeze ahabwa izo mpanuro akiri umwana biturutse yuko atigeze agira umuntu umubyeyi papa we cyangwa mama we ngo amwigishe za kirazira amwigisha umuco nyarwanda amwigisha umuco w'iwabo ahanini ugasanga nanone uretse n'ibyo byo kuba umubyeyi yenda yaramufatiye uwo mwanya ariko ushobora kumwigisha nawe ubikora wabikora rero ubwo urumva ko umwana we azarenzaho azarusha urasinda unywa itabi
utaha wasinze, utaha saa saba, cyangwa namubwira mugasohokana. Hari n'abagabo bo nzi bagiye bigisha abana babo inzoga, ayimwigisha azi ko azagira control, inkuta zabimbwa, ayimwigisha azi ko azagira control, akanywa agacupa kamwe nkawe, bikaza gusoza wa mwana warundutse, akagenda akaza no kuva akajya mu biyobyabwenge. Icyo gihe wa mubyeyi we niba ari we wigishirije umwana, uzagaruka ugira agahinda, kandi ari wamubereye umwarimu. Ndibaza ko bizakubabaza, ariko mu by'ukuri uzasigara uvuga uti had I known, iyo nza kubimenya mba naritwaye neza imbere y'umwana wanjye. Ahari ntabwo ameze atya. Rero hari ababyeyi bo byabayeho mu by'ukuri baritwararitse, cyangwa birimo bibaho n'ubu, ariko yaritwararitse, yarareze umwana, yaramwigishije za kirazira, yaramwigishije, yarafashe uwo mwanya. Ndabaha pole cyane, ndabakomeza, mukomere. Abazi Imana rero niho tujya tuvuga ngo hari abazi Imana, abayiha agaciro, abazi kwibaho, abazi ko ishobora byose. Wa mwana icyo gihe kiri bubeho n'ukuri umufate ukamwereka Imana, ukamusengera. Ariko nanone ntabwo bavuga ngo uzamusengera gusa, uzakora n'izindi ngamba zose zatuma wa mwana abivamo. Ariko ngo mwumvishe ko ibyabiteye hari aho ari we wamubereye umwarimu, icyabiteye hari aho waba waramutereranye akaba umwana w'abakozi kubera nawe iterambere rigusiga ukaryiruka inyuma. Yego, Maisha irimo iratuma abana baba bonyine bakaba abakozi cyane, bakiga ikinyarwanda cy'abakozi cyane, bagata uburere bw'umukozi cyane, kubera ko nyina adafite umwanya na se adafite umwanya cyane. Wa mukozi akaba yirirwa kuri YouTube areba urukozasoni, uko arureba umwana nawe y'amaso ariho, arimo arareba, arabibona, bicengera mu maraso, akabikurana, agakurana ibintu by'utazi. Umwana ukazasanga nk'uwo mwana w'umukobwa, nk'umwuka w'ubureze bien, ushobora gusanga byaraturutse hasi kuri, agakura abibona umukozi abimwereka. Ese kubera ko ari kumwe n'umukozi nawe agakura ahubwo yaramugize lesbian, ubwe umukozi akamwangiza right kuva mu bwana, umwana akabura aho ahera abibwira se cyangwa nyina, kubera ko nta mwanya umufitiye. Bishoboka yuko akamugiriye umwanya akaba yakwibiraho akakubwira gatoya, bigatuma ukurikirana ukamufatirana bikiri kare. So bishoboka kuba yaramubereye umwarimu utabizi ko ari wamwisha utyo, bishoboka ko wamuburiye umwanya umukozi akari umubera umwarimu, cyangwa yewe n'umukozi ashobora kutayimwigisha ariko kugira ngo atuze. Ababyeyi nabo ubwo mujya mubikora kugira ngo umwana atuze, ukamujugunyira telefone, ukajya mu byaro ukamuha telefone. Hari aho umwana arenga ya mikino yakinaga akajya mu bindi, akagira atyo gusa akabona umuntu yambaye ubusa agakurikira ibyo, yajya kubona akabona ibindi, bikamuviramo kwangirika, akagenda buhora bikurikira, agasanga ni ibintu bishoboka. Yes, hari ababyeyi bonzi rwose bareresha abana babo telefone, uramwangiza, ntabwo umugirira neza. Hari abo tureresha za televiziyo, abazungu ujye mbona nk'aho bakoze ibintu bitwangiriza abana, natwe ubwacu abakuru ariko bikatwangiza. Njya numva ngo hari umugore uzi neza ngo iyi saha hari ka filime runaka cyangwa umugabo, bakaba batanyeganyega cyangwa batakora ikindi kubera ko agafilime ko bazi. N'umukira akaba atamuhamagara ngo bamwite bajye kumuha ibibatunga. Reka kubera ko azi ko agafilime ya saha yako karageze, bakicara gutya kuri televiziyo bagakurikira ka gafilime. Wa mwanya yicaye imbere, wa wundi wayikinnye warimo arakorera amafaranga, wowe urimo uratakaza energy, uratakaza amaso ayireba, uratakaza ibitekerezo akabaye urimo ukoresha utekereza ibindi bintu, uratakaza. Buriya birutwa n'uwicara imbere ya televiziyo areba amakuru, akareba amakuru akamenya aho isi igeze, akahagurukana ingamba, akavuga ati genda ndabona ubuhinzi bw'umuceri bumeze neza, nakora iki kugira nanjye mushoremo. Agahaguruka agatekereza, akajya gushaka ubumenyi hirya no hino, akavaho akabijyamo bikamugira umumaro. Nabonye mu makuru bavuga inka zituruka hanze zikaza zikagera gutya, nanjye buriya nakora ne kugira ngo mbone imwe. Ese nyongera musaruro mvaruganda ko nabo buriya jye nabizirangura ne kugira ngo niteze imbere. Ese jye nabikoresha ne ko mfite umurimo utajyaga wera, ko mfite urutoki nabigira ne kugira ngo. Ese ko nabonye inka zo mfite zicwa n'inzara, nasobanukiye ko umuntu ashobora guca ahangaha agafata ibi, bigatuma za nka zibaho neza n'umukamo ukiyongera. Uwo muntu we wafashe umwanya agatega amakuru radiyo, amatwi radiyo,
cyangwa akareba televiziyo akareba amakuru, uwo nguwo rwose ni sawa cyane. Ariko ibi bintu byaziye kutwangiza. Hahirwa umuntu ufite ubwenge bw'Imana uzabikoresha ikizamuteza imbere, uzabikoresha ikizatuma izina ry'Imana rikomeza gushyirwa hejuru. Hahirwa umuntu niba atanazi Imana uzakoresha neza social media akayibyaza umusaruro, akahakura ubwenge bumutunga, akahakura ubwenge bumuteza imbere, akahakura ubwenge bumwubaka, akahakura ubwenge bumwubakira urugo, akahakura ubwenge butuma umwana we akura ari icyitegererezo mu bandi. Turabazi bajya mu mahanga bakagaruka ari abana b'icyitegererezo, bagakurikirwa n'ababanye nabo hariya. Niba ari ubukwe bwe afite hano, akaza akamutangira ubuhamya ukumva uhaye Imana icyubahiro. Turabazi barahari, ntabwo bose bagiye ngo babe bapfa umutima. Ndetse na hano mu Rwanda barahari bangiritse, ariko barahari nanone batangiritse, b'umuntu aza agatangira ubuhamya naho yaba adahari, atari no mu bukwe, ugasigara uvuga uti koko Imana ihabwa icyubahiro kubera uyu mwana. Amen. Mama Ganza, Imana iguhe umugisha, urakoze cyane ku bw'umusanzu wawe no kwitanga. Imana ntizibagirwe imirimo, ntegeza ko umuhata atari ubusa ku mwami. Amen. Data azakugororera. Mbere yuko tugana ku musozo, wasabira umugisha abakurikiye iki kiganiro. Nanjye mbashimira by'umwihariko kandi mbasaba kudukurikirana buri munsi no gusangiza benshi ibiganiro kugira ngo turusheho kubaka umuryango nyarwanda, ndetse kandi nawe ubwawe uri kutureba uzagira ishema. Reka rero dusabe Mama Ganza asare umugisha mwese mukurikiye iki kiganiro. Uhabwe icyubahiro mwami w'abami, ushyirwe hejuru kubw'ineza yawe n'ubuntu bwawe. Tugushimiye uyu mwanya nanone wemeye ko tubona wo kuba kuri iyi channel. Mwami w'abami niko wari warabiteguye nako bisohoye. Buriya buri kintu cyose uko cyaba cyagenze ni kuba warakigambiriye kuri Imana ishobora byose ukagishyira mu bikorwa. Uhabwe icyubahiro. Wakoze kubw'uyu mwanya, wakoze kubw'iyo opportunity baraduhaye. Ntabwo ari buri muntu uyibona. Hari ufite ibitekerezo akabura haca kugira ngo abitange, hari ufite izi ngamba zo kugira ngo nawe agire itafari yunganira kugira ngo umuryango nyarwanda ushobore no gukomeza kugira iterambere n'uburyo bwiza bwo kugira ngo uyu muryango wo kwangirika, wo gusenyuka, ariko akabura habicisha. Twebwe tuguhaye icyubahiro rero ko wadushoboje icyo ni kuzoba ibyaha. Umugisha buri muntu wese ujye ukurikira ibiganiro. Data, icyo tugusaba ni uko ukomeza gukurugutura amatwi yabo akumva ibyo bakwiye kumva. Niba hari aho tuba twaganira ibidakwiriye, Mwami turakwinze ngo ayo matwi ntakabyumve, ahubwo amatwi Data yo twinginze kugira ngo afunguke, nayumva icyo ari bukuremo kikamugirira umumaro, nayumva icyo ari bukuremo akakibyaza umusaruro, nayumva icyo ari bwumva akavuga ati sinkihererana, reka ngitambutse. Ahari wa Mana we wamukoresha akaba ikiraro cyo kugira ngo wa wundi wagiteganyije kimugereho. Mwami rero turagusabye kugira ngo inkunga ikomeye yatunezeza, yagwa neza imitima yacu, nuko ibiganiro tuganira hagira uwo bigeraho, naho yaba ari umwe Mwami bikamugirira umumaro, hakageraho bimukura naho bimugeza. Nukuri twanezerwa kandi tugashima izina ryawe. Rushaho gukomeza kutubera Imana, natwe dukomeze tukubera ubwoko. Shoboza buri umwe wese hirya no hino ufite ibiganiro byiza ashobora kugira nawe abona uburyo bwo kugira ngo bitambutse ahari uwo byagirira umumaro. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe byose komeza kubikorera kugira ngo uheshe icyubahiro mu bwoko bwa hirya no hino, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.